Ndabanza mbibwira amazina, mbabwire n'icyo nakoraga mbere ya jenoside n'imyitwarire yanjye muri jenoside na nyuma ya jenoside aho ngereye muri gereza. Nitwa Ndererimana Kayitani, nkomoka mu cyahoze ari komine Kayovu muri iyi perefegitura ya Gisenyi. Ubu ngubu ni akarere ka Rutsiro, umurenge wa Kigeyo, akagari ka Nkora, umudugudu wa Gahotora. Nkaba mbere ya jenoside narakoraga muri minisiteri y'ubucuruzi no kurengera abaguzi, ndi animateur. Ndashaka kugira ngo mbwire urubyiruko, nabonye babyina binyibutsa byinshi. Rero nk'uko uwambanjirije yabivuze, ababyeyi bacu baraduhemukiye cyane bikomeye cyane. Ndagira ngo mbwire abayobozi, kuba naje hano ku Nyundo si uko ariho gusa nakoreye icyaha. Afande amaze kubaza ati vuga uruhare rwawe, ariko yibuke ko twebwe mbere yo gufata umupanga twabanzaga kujya muri za mitingi gushishikariza abaturage. Aba bana bahoze babyina aha, uwashinze iri torero nzi ko twigeze kubana mu itorero. Nzi ko twazengurukanye igihugu tubyina. Ubu ushobora kubyina ukishima ukitakuma n'abantu bagakoma amashyi, ariko abantu bari kugupakiramo ibintu bibi. Urabyirinde rero, urabyirinde utazagwa mu mutego nk'uwo Kayitani yaguyeho. Rero nyuma, kugira ngo nihutishe, ndagira ngo mbabwire amatorero nabayemo. Njyewe natangiriye, ubundi natangiriye mu itorero ry'iwacu, meya yarahazi, ryabaga ku Ngabo, nari ndi intore. Dutaha komine Kayove, igihe Habyarimana yazaga gutaha iyo komine, ninjye wari uyoboye itorero ry'intore ryahamirizaga. Muri icyo gihe rero nibwo bambonye bahita bancagurira kujya mu itorero ry'urukerereza, mvamo dushinga irindi torero ryitwaga Inyabutatu, hanyuma nkajya no mu itorero ry'Irindiro ryari riyobowe na Bikindi Simone. Icyo gituma navuze nti Seburiri aranze, ni umwana muto cyane twari kumwe icyo gihe hamwe n'abandi bana benshi cyane. Ndihutisha, ni ukuvuga ngo mu gukura kwanjye nk'uko uriya musaza yabivuze, hari imbyino ababyeyi bacu babyinaga. Izo mbyino uzumvishe nta kindi, ahubwo nuko abatutsi bagiraga umutima ukomeye, baba barapfuye icyo gihe. Niba barabyinaga ngo nimubatwike bashya amazuru batazasubira boka buri gibondo, umva gutsindwa kw'abarunari. Izo ni imbyino zo mu rugo. Ndanahamya ko abari hano nahoze numva muri gukuma, yavuga imyaka maze mugakuma, abayimaze mu gitakasa, abari hariya twanyuze. Ndagira ngo mbibutse biriya bintu ababyeyi bacu bavugaga ngo Kanjogera yahagurukiraga ku mwana w'umushishe akamushinga inkota ari gusoza umwaka. Kugeza ubu aho ngaruriye ubwenge njya ngenda mbaza se uwo mwana ni wo mu muryango wo kwande, nabuze uwamuha ubusobanuro. Nta naho ndabona banditse mu gitabo bati uwo mwana yari uwo kwa runaka, yarabuze. Ariko byaravugwaga. Niba hano hari umuntu urengeje imyaka 50 ibyo arabizi. Ntitukajye twirengagiza cyangwa ngo tubeshye abanyarwanda. Noneho rero nakuze nyo mbikuriramo, murabona navuze 5 7 mu kwezi kwa 8, batwikira abahutu mu kwezi muri 59, abahutu niho batwikiye abatutsi, nayo ndi uruhinja. Rero nihutishe ku cyaha cyanjye. Nyuma yo kwinjira mu ayo matorero ngeze i Kigali, Twagiraga amatorero arushanwa na za minisiteri z'irushanwa, kuko twari muri MRND. Intambara rero yateye ndi i Kigali ntuye ku Gitega. Iyo muvuze ngo jenoside ngo ni indege, ndabihakana cyane. Iyo leta yemeje ngo jenoside ngo yatangiye muri 90 isozwa muri 94, ndahakana, kuko no muri 73 nari ndi mukuru, nabonye uburyo abatutsi bicwe cyangwa batemaguwe, kimwe n'uko inka zabo zariwe. Ibyo narabibonye n'iwacu mu rugo, iyo nka yarahaririwe y'umugabo witwaga Biseruka. Noneho rero muri 90 njyewe nanyuze intambara imaze gutera amashyaka aje, njyewe nacaguriwe kujya mu rubyiruko rujya kwitoza ibya gisirikari, iby'imirwano igako. Ibyo nihutishe za mitingi uko zabaga, niko twabaga tugenda ku mabisi. Babandi bajya bavuga ngo nimuvuga ngo icyaha umuntu yagikoreye he, twavaga i Kigali tugenda turirimba gushakashaka hose inyangarwanda n'ibyitso byazo ziragahera. Aho ni tuza guke muri za mitingi hariya mwubatse urwibutso, naho twahakoreye imitingi. Habyarimana yari ariho. Noneho nihutire rero kugera mu ruhare rwanjye, nabonye hano hari umupadiri, bari bambwiye ngo hari n'umwana umwe warokotse uri hano wo mu muryango wo kwa Iyagacuzi. Uruhare rwanjye naje gutangira kuyobora ibitero, uko twagendaga dusenya amazu, uko twagendaga dushanyagura amadarapo y'andi mashyaka. Uruhare rwanjye rwo ni rurerure kuva muri 90 kugera 94, kuko iyo twajyaga muri mitingi tukabona bakatwereka bati uriya ni urugo rw'icyitso, twavaga iyo nzu tuyisenya, nyirayo yanaboneka no gupfa agapfa. Twavuye muri mitingi yo ku Kabaya tujya i Kigali, tugeze ahantu bita ku Kamonyi, duhura n'umusaza wambaye idarapo rya PR, ninjye wamukubise inkoni ya mbere, gusimbuka kuri bisi naragurukaga, tujugunya munsi y'umuhanda, turakomeza dusenya kwa Kabageni Venantia yari depute wa PR, no kwa Gasamagera ariya ku giti cy'inyoni mu mujyi. Ubwo twagendaga dusenya amazu yose. Noneho rero indege yahanutse ndi muri konji, ndi iwacu, mbimenya mu rukerera. Ubwo mba ntangiye kwirara mu batutsi. Niho mvuga ko twahereye k'uwo mwana bambwiye ngo ari hano, tugeze iwabo ise ashaka kuturwanya, yitwaga Iyagacuzi Frodoire, turamutemagura, nyina araducika, ariko byaje kugera nk'ejo mu masaha 9 yabonetse, nyina duhita tumwica. Muri uwo mugoroba nubwo se yaramaze gutemagurwa, nyina amaze kuducika, duhita tugaba igitero ku icumbi ry'abapadiri. Ni nacyo cyatumye nsaba kugira ngo banzane hano, kuko kugeza ubu umupadiri twishe witwa Sekabaraga Yosefu ntabwo ndabonana n'umuntu wo mu muryango we. Nakomeje nsaba imbabazi, nagiye naho muri Biruyi, ariko icyanzanye hano ni ukugira ngo nsabe uhagarariye Musenyeri azamfashe kubonana n'umuryango wa Padiri Sekabaraga, mbabwire urupfu yapfuyemo, nambasaba imbabazi, kuko ntabwo ndabona uwo mu muryango. Yego ndabizi iyo umuntu amaze gusezerana, amaze kuba umupadiri, aba ari uwa diyoseze, ariko n'umuryango yavutsemo ubu mukeneye. Twamwicanye n'abana 7 bari baramuhungiyeho bavuye mu Bigogwe. Nyuma y'ibi rero n'ibindi byinshi, ntabwo ari abo gusa, ni benshi cyane. Ariko nyuma y'ibi aho mviriye muri Kongo ngeze mu Rwanda, mbonye uko nakiriwe, nafashe intego yo gusaba imbabazi ngize Imana n'uyu muryango w'ivugabutumwa udusanga muri gereza ubidufashamo. Nkomeza nsaba imbabazi, mba n'umwe mu bagenzi banjye bo kugira ngo mbigishe dusabe imbabazi. Turakomeza ubu ngubu nyine nk'uko babibabwiye tumaze kugera ku 1200. Rero umwanya ni muto, ubuhamya bwanjye ni burebure, sinabusubiramo bwose ngo muzabone umwanya. Gusa icyo nabonye kuri iyi leta ni umumarayika murinzi w'Abanyarwanda. Nkaba ngira ngo mbanze nshime mbere yo gusaba imbabazi, nshimire uyu muryango, nshimire bikomeye cyane, bikomeye by'umwihariko abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, kuko ni ikintu gikomeye cyane kuba bemera. Nzi umusaraba bahetse, ndahuzi. Ibintu twakoraga imiryango yacu yarabirebaga. Abagore bacu nibo batekaga ziriya nyama twazanaga, nibo bambaraga ibitenge tuvuye gusahura, nibo bakagombye kuba barasabye imbabazi. Rero ntabwo tugomba kubibabwiriza, tujye tuba abanyakuri ngo ukosore rwose, ntuvuge ngo tubabwire kandi ureba bari kuturogera abana, bari kutwicira abana. None se yabonaga nzanye ihene akabona ko ari iwabo wayimpaye cyangwa ari iwacu? Aha ngaha ndagira ngo dufatanyirize hamwe mwa babyeyi, dufatanyirize hamwe, abagore bacu bihanganire gusaba imbabazi kuko bazi ibyo twakoze. Bere gukomeza kubeshya leta n'Abanyarwanda, bere gukomeza kubeshya abana. Aba bana nimukomeza kubaroga nabo bazaba nkatwe. Murebe uko duhagaze. Uyu ni umwambaro w'ububwa, ntubone ngo nukuteye ipasi. Ubu tumeze nk'imbwa ziryana. Iki ni ikintu mugomba kumva mwa bagore mwe, mwere gukomeza guhisha abana ibyo twakoze. Dore twazanye n'abantu hano, nubwo nyine umwanya wawe mukeya, niwe nyamukenshera ari hano. Haguruka Tarisi, nyemerera nsozereze ko unyemerere nubwo bifashe igihe. Uyu ni uwa hano ku Nyundo, kugira ngo yemere impfu z'abantu zangaha byagiye bigorana, ariko ubu ngubu ashobora kukurangira akakubwira runaka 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 abo twafatanyije mu bitero akabavuga. Namwe abagore rero mukwiye gutera intambwe. Babyeyi, ujye umwana utahaniwe ku ziko nta handi azahanirwa. Babyeyi, mwere gukomeza guhisha abana ibyo twakoze, nta kintu cyiza kirimo. Mubihishira iki? Twebwe ko turi kubyemerera, mwe muraduhishira kubera iki? Ugasanga uyu mwana uvuye hano wabaze urushaka, ise yari yarabimuhishe kugeza aho yize akarangiza. Murabona ukuntu muri kurogera igihugu. Umwana akagera aza kukubaza ngo mbe papa ufungiwe iki? Uyu ni uwa hano, mujye mumuhamagara abaha amateka. Hari n'abandi. Karori mbese ari ngwino Karori, reka bo kunyundo muze hano. Afandi yabivuze, abantu ba hano begereye hano ku Nyundo, aba ni abanyu. Twebwe icyo twashyizeho ni ugusaba Imana imbabazi, ariko tugomba no kuza tukababwiza n'ukuri, kuko twebwe turi kuva mu cyiciro cyo kuba ku isi, ariko twaba bibabaje twarakoze jenoside tukanasiga tunaroze umuryango dusize. Nimugerageze kubwiza abana bacu ukuri. Nababaye cyane kuko umuhungu wanjye ataje, yagize ikibazo ngo moto yamupfumukiyeho mu nzira, ariko niwe wakagombye kuvuga ati papa nanjye nariye ku byo wasahuye, akajya gusaba imbabazi iyo miryango nabisahuragamo. Ntimukajye mwemerera abantu ko bakomeza kuroga abana bacu. Ikibazo ni urubyiruko. Nahoze mbona uko babyinaga niko twabyinaga. Iyo Bikindi yabaga aserutse tumukurikiye, twumvaga ngo ni ibintu bizima. Za bariyeri zagiyeho murazizi mwa abagore mwe mwa abagabo mwe mwagize amahirwe yo kudafunga. Bariyeri yari aha ngaha kuri Orforina ntimuyizi? None se abantu yishe ntimubazi? None se muvuga ngo dufungiwe ubusa gute? Iyo itaba leta y'umubyeyi biba byaragenze bite? Niba ufite imyaka 60 ukaba utajya mu biganiro nk'ibi ngo ubwize abaturage ukuri, ngo ubabwize ukuri, bwaba ari ubuhe bukristo mugana? Kandi muri kurebaho imirambo iryamye. Munyemerere rero, kuko munyihanganire kuko nafashe igihe kirekire, nagiraga ngo mbabwize ukuri, abantu bare kubindyarya, umuntu ngo agende akujye mu bitugu abindyarya musangire kandi ari ikiruba. Ahubwo tubwizanye ukuri, dusabane imbabazi. Ubwiyunge nyabwo bwagerwaho nuko imitima y'aba ngaba twahemukiye twayomora, tubabwira tuti dore uko twabikoze mutubabarire, tukabagaragariza nk'uko perezida wa Ibuka yahoze abivuga, turacyajya ni twebwe mugomba kuza kujyana muri gereza. Umuyobozi wa gereza akarara adasinziye ashaka gukora tugezeho no kutugarura no kuturindira umutekano, tujya kwerekana imibiri aho yajugunywe, kandi twayijugunyaga mu abagore mwe mureba, kandi twayijugunyaga mu abagabo mwe mureba. Nimugerageze ko muri mitima y'Abanyarwanda tubwizanye ukuri, tubwizanye ukuri rwose, nta kinyoma kijemo.